ntabwo ushobora kubara inshuro tuvuga ijambo amafaranga buri munsi. Niba hari n'utayavuga arayatekereza. Igikoresho cy'agaciro cyifashishwa mu igurana cyangwa se mu igura n'igurisha. Ni igipimo fatizo cy'agaciro cyifashishwa mu isi y'ubukungu. Nako ubu byabaye mu isi y'ibintu byose. Igikoresho cy'agaciro dukoresha mu igura n'igurisha ry'ibintu na service. Birasa naho uyu munsi nta kintu amafaranga atagura. N'umugisha basigaye bawugurisha amafaranga mu nsengero zimwe na zimwe. Amafaranga yavumbuwe bwa mbere ahitwa muri Lydia, ni muri Turukiya y'uyu munsi. Ni mu mwaka wa 600 mbere y'ivuka rya Yezu. Icyo gihe habanje gukorwa igiceri. Ushobora gusanga amafaranga ari cyo gikoresho gifite amazina atagira ingano mu biriho byose, ariko akanagira agaciro gatandukanye bitewe n'aho uri. Ni ibintu ubona neza iyo ugeze ku isoko ry'ivunjisha cyangwa se aho bagurishiriza amafaranga. Mu magambo make, amafaranga ntabwo abara kimwe bitewe n'impamvu zitandukanye tugiye kuvuga muri iki kiganiro, zirimo iz'ubukungu, politike ndetse n'izindi mpamvu zo ku isoko. Iyo dutekereje ku mafaranga afite agaciro kurusha andi ku isi, twitekerereza amadolari n'amayero, ariko idinari rya Kuwait niryo faranga rirusha yandi yose agaciro ku isi. Ubibona neza ugiye kuvunjisha. Iri faranga riri hejuru ya yose, guhera ku madolari ya Amerika, amayero, ubwo birumvikana n'ifaranga ry'u Rwanda, iry'u Burundi, irya Kongo, amashingi ya Uganda, Tanzania na Kenya n'andi yose. Nk'ubu tuvugana, idinari rimwe rya Kuwait rivunjwa amadolari 3 ya Amerika, bivuze ko idinari rikubye gatatu iryo dolari. Ubwo urikize mu manyarwanda, iyo ufite idinari rimwe rya Kuwait, uba ufite amanyarwanda arenga 4600. Kubera iki faranga rifite agaciro kangana uku ritamamaye ku isi yose nk'aya y'abanyaburayi cyangwa se abanyamerika? Reka tubivugeho. Iki kiganiro cyanditswe na Mupenda Joel. Amadinari ya Kuwait agizwe n'ibiceri n'inote nk'uko bimeze ku yandi mafaranga yose hirya no hino ku isi. Kimwe mu bipimo fatizo bikoreshwa mu kubara amadinari ni icyitwa fisi. Nk'urugero, idinari rimwe babara ko ririmo fisi 1000. Amadinari arimo ibiceri 6. Hari igiceri cya 5, ubwo ni 5 fisi, bakagira igiceri cy'ijana, ubwo ni fisi 10, icya 20, hakaba kandi n'igiceri cya 50, ukongeraho n'igiceri cy'ijana. Ibi biceri tuvuze biba bitaratangira kubara idinari rimwe, byarindi twabonye rikubye gatatu idolari rya Amerika. Ni nkaho wavuga ko biriya biceri kimwe ukwacyo ikindi ukwacyo biba bitaritwa idinari ryuzuye, kubera ko idinari ni fisi 1000. Ibi biterwa nuko haba muri Kuwait ndetse no mu bindi bihugu bimwe na bimwe by'Abarabu, idinari riba rigizwe n'indi mibare cyangwa se ibindi bipimo byo hasi, ariyo yitwa fisi twavugaga nyine, ibarwa mu biceri. Ni nka kumwe idolari rya Amerika cyangwa se euro naryo riba rigizwe n'amasantime. Ipound rikagira ibyitwa pence. Kugira ngo byumvikane neza, idinari rya Kuwait rimwe rigizwe n'ibyo biceri 1000 bya fisi. Amakuru hari nuko ibi biceri byatangiye gukoreshwa mu 1961. Igihugu cya Kuwait kandi gifite inote zirimo inote y'idinari ya 1/4 cyangwa kimwe cya 4. Iyi note ni ibiceri bya fisi 250, ni kimwe cya 4 cy'idinari ryuzuye. Hari inoti y'idinari ya half. Iyi noti ni ibiceri bya fisi 500, ni kimwe cya 2 cy'idinari. Nyuma y'izi nibwo haza inoti y'idinari rimwe, hagakurikiraho inoti y'amadinari 5, hakaza inoti y'amadinari 10. Iya nyuma ariyo nini kuruta izindi ni y'amadinari 20. Izi noti zishushanyijeho bimwe mu birango by'igihugu, amafoto y'inyubako zitandukanye n'ibindi birango, mu rwego rwo kugaragaza iterambere rya Kuwait mu by'ubukungu. Muri Kuwait, haba ibiceri cyangwa se inoti, byose bigenzurwa na banki nkuru ya Kuwait, Central Bank, nk'uko ahandi hose ku isi bigenda. Uko amafaranga ari mu baturage angana, byose bigenzurwa na banki nkuru y'igihugu. Niko bimeze ku isi yose. Mu kwezi kwa gatanu muri uyu mwaka wa 2025, iyi banki nkuru ya Kuwait yavuze ko ibiceri byari biri mu maboko y'abaturage babihanahana byari miliyoni 31 za fisi, no kuvuga ibihumbi 31,500 by'amadinari. Inoti zo zari miliyari 2, no kuvuga miliyoni ibihumbi 2 by'amadinari. Kuwait igiceri kinini ifite ni fisi 100, naho inoti ni ya 20. Uretse amadinari ya Kuwait, andi mafaranga afite agaciro ko hejuru arimo idinari rya Bahrain, ryo rimwe ringana n'amadolari ya Amerika 2,165. Ku mwanya wa gatatu w'ifaranga rifite agaciro kurusha andi ku isi hari ifaranga ryo muri Oman ryitwa Rio cyangwa OMR, rimwe ringana n'amadolari ya Amerika 2,159.
Ku mwanya wa kane mu mafaranga afite agaciro kenshi ku isi hari dinari ryo muri Jordani. Iri rimwe ryaho ringana n'idolari rya Amerika rimwe n'amasantime 41. Ku mwanya wa gatanu hari amapaundi y'Abongereza. Ipaundi rimwe rivunjwa idolari rya Amerika n'126. Ku mwanya wa gatandatu hari dinari rya Gibraltar. Iri rimwe rivunja idolari rya Amerika rimwe n'126. Ku mwanya wa karindwi hari idolari ryo mu birwa bya Kayima. Rimwe naryo rivunjwa idolari rimwe rya Amerika n'120. Ku mwanya wa munani hari faranga ryo mu Busuwisi. Iri rimwe rivunjwa idolari rimwe n'109. Ku mwanya wa 9 mu mafaranga rushanda agaciro ku isi yose ni euro. Euro rimwe ringana n'idolari rya Amerika rimwe n'108. Ku mwanya wa 10 niho hari amadolari ya Amerika. Ubundi kubera iki amafaranga y'ibihugu arutana? Ibi biterwa n'impamvu zitandukanye zishingiye ku bukungu, politike ndetse n'uko isoko mpuzamahanga ryifashe. Ifaranga ry'igihugu rigira agaciro kanini cyangwa se gato bitewe n'ingano y'ibyo icyo gihugu kigurisha ku isoko mpuzamahanga n'ibyo kigurayo. Ibyo bita supply and demand. Bivuze ko niba igihugu runaka ibyo cyohereza mu mahanga cyangwa se ibyo gishyira ku isoko ari byinshi kuruta ibyo kigurayo, bizamura agaciro k'ifaranga ry'icyo gihugu. Amafaranga y'icyo gihugu abakenewe cyane kugira ngo abaturutse by'umwihariko hanze babone uko bishyura ibyo bicuruzwa icyo gihugu cyohereza mu mahanga. Byako kanya ibi bikora ikinyuranyo. Iyo nanone igihugu ibyo cyinjiza mu gihugu ari byinshi, no kuvuga ibyo gikura mu mahanga ari byo byinshi kuruta ibyo cyoherezayo, ifaranga ryacyo ritakaza agaciro bikomeye. Amafaranga yo hanze niyo azamura agaciro kubera ko icyo gihugu gikenera amafaranga y'amahanga kugira ngo kijye kugura ibicuruzwa byinshi biturutse mu mahanga. Icya kabiri gituma amafaranga atanganya agaciro ni ibyitwa interest rates, ni ingano y'inyungu cyangwa se agaciro k'inyungu. Niba ugujije banki uyungukira ngahe? Igihugu gifite agaciro ku nyungu kari hejuru gikurura abanyamahanga b'abashoramari benshi kuko baba bashaka kunguka. Iyo agaciro ku nyungu kari hejuru kandi bituma abantu bataguza cyane, ntibasesagure, bityo ifaranga ntabwo rita agaciro cyane. Ibindi byitwa economic stability, ubukungu buhamye. Iyo ubukungu bw'igihugu buhamye kandi y'abashoramari baje, agaciro k'amafaranga mu gihugu karazamuka. Naho umutekano muke uterwa na politike cyangwa se ibibazo by'ubukungu iyo bibaye byinshi, abashoramari barigendera. Ibyo bikagabanya agaciro k'ifaranga ry'igihugu. Ikindi kijyana ko agaciro k'ifaranga ry'igihugu kaba kenshi cyangwa se kakaba gake ni imyenda leta ifata. Aha ikivugwa ni kimwe, nuko uko igihugu kigira imyenda myinshi niko ifaranga ry'icyo gihugu rigenda rihinduka ubusa, kubera ko ibyo bitera byinshi birimo no gukora andi mafaranga mashya mu buryo bukabije, overprinting money. Iyo igihugu gifite umutungo uhagaze neza n'ifaranga ryacyo bibuko, gahunda za banki nkuru z'ibihugu nazo zigena uko ifaranga ry'igihugu rimera. Reka noneho twigarukire ku idinari rya Kuwait. Kubera iki kino gihugu aricyo gifite ifaranga rifite agaciro kuruta ndi yose ku isi? Ariko nanone hagati aho kuba Kuwait nk'igihugu ifite ifaranga ryihagazeho ntabwo bivuze ko aricyo gihugu gikize ku isi. Icyambere cyatumye iki gihugu kigira ifaranga rihagaze neza ni ubukungu bwihagazeho gifite kandi bushingiye ku bikomoka kuri petrol. Kuwait ni kimwe mu bihugu bifite ibikomoka kuri petrol byinshi kandi bitarakorwaho kurenza ikindi gihugu icyo aricyo cyose ku isi. Kuba rero isi yose iza kugura petrol muri Kuwait byatumye n'ifaranga ryaho rikomera bidasanzwe. Icya kabiri ni igihugu gifite ubukungu buhamye. Ntabwo izamuka ry'ibiciro ku masoko rikunze kubaho muri Kuwait cyangwa se n'ibindi twavugagaho mu kanya bituma amafaranga atagaciro. Ikindi cyatumye iri dinari riba ntakorwaho ku rutonde rw'amafaranga yihagazeho ku isi nuko risa n'iryigenga. Kuba ryazamura agaciro karyo cyangwa se kakamanuka ntabwo biterwa n'irindi faranga iryo ari ryo ryose nk'idolari. Ibi bivuze ko hari amafaranga y'ibindi bihugu runaka atakaza agaciro cyangwa se kakiyongera ari uko gusa irindi faranga ry'amahanga naryo ryamanutse cyangwa se rikazamuka, ibyo gusa. Ariko ku yandi mafaranga akomeye nk'iri dinari, amadolari ya Amerika n'andi azamura agaciro kubera ko nk'abashoramari bashishikariye kugura cyane ku isoko ry'imari n'imigabane, cyangwa se idolari rikamanuka kubera ibindi bibazo bidasanzwe by'ubukungu mu gihugu. Ntabwo uzigera wumva ko idolari ryataye agaciro kubera ko urugero nk'ishiringi rya Kenya ryagenze uko nguko. Ikindi gituma iri faranga rya Kuwait rigumana agaciro karyo nuko atari faranga rihererekanwa ku rwego rw'isi, rikoreshwa gusa muri Kuwait, igihugu kikaricunga kandi kikaribungabunga. Ibi nabyo bizamura cyane agaciro karyo mu buryo bukomeye. Icyanyuma twavuga ni umusaruro mbumbe w'iki gihugu uri hejuru. Igihugu cya Kuwait ni kimwe mu bihugu ku isi bifite umusaruro mbumbe uri hejuru. Ibi bigatuma nanone kigira abaturage bakize ndetse n'ibigega by'igihugu bikaba byuzuye bisendereye. Ibi byose
nabyo bihita bizamura agaciro k'idinari ry'iki gihugu. Ni igihugu gito mu buso kandi gifite ubukire ntagereranywa, giherereye mu burasirazuba bw'isi. Kuwait iri ku mpera z'amajyaruguru y'uburasirazuba bw'umwigimbakirwa witwa Arabia, ihana imbibi na Iran mu majyaruguru n'igihugu cya Arabia Saudite mu majyepfo, igakora ku kigobe cya Perse. Umurwa mukuru wa Kuwait witwa Kuwait City. Ni igihugu ugeramo ukumva hafi ya bose barimo kuvuga Icyarabu. Islam niryo dini rya benshi. Ni abayisilamu b'abasuni, bake muri bo ni abashia. Kuwait ituwe n'abantu miliyoni 4,500,000 aka kanya. Iyoborwa n'ubutegetsi bwa cyami, ariko hakayobora witwa Emir. Hari ubwoko bw'imiyoborere buzwi nka Constitutional Emirate. Imiryango ya cyami iyoborana n'abandi bantu basanzwe. Emir Sheikh Michel Al-Hamad Al-Jabel Al-Sabah ni uyobora iki gihugu kuva mu 2023 ubwo umuvandimwe we bahuje umubyeyi umwe Sheikh Nawaf Al-Hamad Al-Sabah yapfaga. Byako kanya uyu muvandimwe waramusimbura. Sheikh Michel yasimbuye umuvandimwe we atari mushya mu by'ubutegetsi kubera ko uyu kuva mu 2020 yari igikomangoma, akaba umusirikari n'umutasi ukomeye. Ayoboye igihugu gipima kilometero kari 17,818. Kuwait kimwe n'ibindi bihugu byinshi by'Abarabu, igice kinini cyayo kigizwe n'ibibaya by'ubutayu biherekejwe n'ubushyuhe bwinshi mu bihe by'impeshyi. Ni igihugu gifite imigezi myinshi usanga yose yigira mu kigobe cya Perse. Ifite umuco wa Kiislamu cyane ndetse n'uw'Abarabu. Ni mu gihe kubera ko n'abaturage bayituye abenshi bafite inkomoko mu bihugu nk'Ubuhindi, Misiri, ibirwa bya Philippines n'ahandi. Kuwait yabonye ubwigenge mu 1961 yigobotoye Abongereza bari bayikolonije. Iyi kandi izwiho kuba yaraciye mu ntambara ikomeye yabaye mu 1990, ni nyuma yo guterwa na Iraq yari iyobowe na Saddam Hussein. Ako kanya hadutse intambara yitiriwe yo mu kigobe twayivuzeho. Ni intambara yamaze umwaka irangira mu 1991 ibitero bya Iraq bisubijwe inyuma. Kuwait nyuma yo kwibohora Iraq yakomeje kuba inshuti n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi, byanayifashije cyane muri aya makimbirane biri mu Bwongereza. Kuba Kuwait ifite ifaranga ry'agaciro kuruta ibindi bihugu by'ibihanganye nka Amerika ntibikururira ishyari ry'ibi bihugu. Iki kibazo ni byiza kugisubiza wifashishije Leta Zunze Ubumwe za Amerika tunakomojeho. Impamvu tuvuze Leta Zunze Ubumwe za Amerika nuko twese nkuko tubizi bivugwa ko mu bintu bigira Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihangange harimo n'idolari ryayo. None kubira idolari ryarutwa n'irindi faranga nta shyari byateza. Iyi ngingo n'uyu munsi iracyateza impaka. Umuryango BRICS ugizwe n'ibihugu nk'Uburusiya, Brazil, Ubuhindi, Afrika y'Epfo, Ethiopia n'ibindi bihugu bigenzi byayo byinjiyemo vuba ahangaha, byahagurukiye guhangana no kwiyumva ndetse n'icyo bita ubwibone bwabo mu burengerazuba bw'isi, cyane cyane Amerika. By'umwihariko ibi barashaka kubigeraho bagabanya gukomeza kugendera ku idolari rya Amerika ryahindutse nk'ifaranga ry'isi. BRICS yagiye kure ivuga ko igiye no gukora ifaranga ryayo naryo rizaza rigahangana n'idolari. BRICS yamaze kumenya aho kwigira indakoreka kwa Amerika gukomoka nk'uko babivuga. BRICS ibona neza ko Amerika ishingira ubuhangange bwayo ku idolari. Iyi nkuru birumvikana ntabwo yashimisha abanyamerika. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yavuze ko igihugu kizibeshya kigakomeza kuba muri uwo mugambi wafata nk'umugambi mubisha kandi utifuriza neza Amerika, ngo azagifatira ibihano bizakibabaza cyane. None ku idinari rya Kuwait ho byifashe bite? Nta kibazo na gito ubu kiri hagati ya Amerika na Kuwait gishingiye ku ifaranga, kandi birashoboka ko nta nikizigera kibaho no mu myaka igiye kuza. Ibi ngibi turabivuga kubera impamvu nyinshi. Idolari rya Amerika nubwo atari ryo faranga ry'agaciro kanini ku isi, ariko riguma n'ubundi ari umwami w'andi mafaranga yose ku isi, kandi birashoboka ko nta cyenda kubihindura. Kuba nta kibazo kiri hagati ya Kuwait na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bishingiye ku kuba nanone nta kibazo kiri hagati y'idolari n'idinari, ntabwo bihanganye. Ntabwo Amerika n'idolari ryayo bahangayikishwa na Kuwait n'idinari ryayo. Impamvu nuko idinari rikoreshwa muri Kuwait gusa, risa n'irifungiwe mu rugo, kandi abatuye isi benshi ntacyo bariziho. Hashobora kuba hari n'urimenya aka kanya turivuze, ariko idolari rya Amerika ni ikimenya bose, rikoreshwa hirya no hino ku isi ku kigero cya 90%. Risumba yandi yose mu gukoreshwa. Ibyo nibyo bifite agaciro kurenza kugira agaciro kari hejuru cyane. Idolari ni igipimo fatizo mpuzamahanga cy'amafaranga yose yo ku isi. Nta kibazo Kuwait ni dinari bateza idolari na Amerika, cyane ko yaba na Kuwait ubwayo uretse kuba nta gahunda ifite, nta n'inzozi ifite ryo gukwiza dinari ku isi. Ibi nibyo byakabaye bihangayikisha Amerika.
nibyo byakabaye biteza amakimbirane.